Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abacira undi mugani ati, ingoma y'ijuru imeze nk'umuntu wabibye imbuto nziza mu murima we, ariko igihe abantu basinziriye umwanzi we araza abibura umpamfu hagati y'ingano, nuko arigendera. Ingano ziramera zimaze kugengarara, ubwo urumamfu narwo ruragaragara. Abagaragu basanga nyir'umurima baramubaza bati, shobuja, ntiwari warabibye imbuto nziza mu murima wawe? Niki gituma harimo n'urumamfu? Arabasubiza ati, ni umwanzi wabigize. Abagaragu barongera baturashaka ko tujya kururandura. Atoya, muri uko gutoranya urumamfu mutavaho murandura n'ingano. Nimureke bikure byombi kugeza mu isarura. Igihe cy'isarura nzabwira abasaruzi nti, nimubanze mutoranye urumamfu muruhambiremo imiba muyijugunye mu muriro, naho ingano muzihunike mu kigega cyanjye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Kristu bavandimwe, Kristu Yesu akuzwe. Tumaze kumva Ivanjiri twasomeye ku cyumweru gishize, ikabije nyuma yo kongera kuzirikana ku Ivanjiri twari twasomewe ku cyumweru cya 15 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa Kiliziya. Kiliziya y'umubyeyi wacu rero iradusaba gusubira nyine mu ijambo ry'Imana yatugejejeho kuri ibyo by'umweru. Ibi ngibi ni bya bindi mu Kinyarwanda bavuga ngo aryo hageze ate. Ntabwo ari uko kiza yabuze ibindi tubwira kuzirikanaho cyangwa gusoma, ahubwo nuko nyine aryoha asubiwemo. Na Mutagatifu Inyasorora washinze umuryango wacu w'Abayezuwiti akatubwira ko gusubiramo ari byiza, kugira ngo hahandi wahuriye n'Imana, hahandi urumuri rw'Imana rwakomurikiye mu ijambo ryayo, uhasubire wongere ubyinjiremo nyine kurusha uko wari wabyinjiyemo bwa mbere. Ngicyo rero igisobanuro cya mbere cy'impamvu mwumvise muri iki cyumweru turimo gusubira mu mavanjiri twumvise muri ibi byumweru bya vuba. Uyu munsi rero nyine twasubiriwemo iby'umugani w'urumamfu n'ingano. Ibi ngibi umuntu yabigereranya n'ibyabaye mu busitani bwa Eden, sibyo? Uyu munsi baravuga bati, umuntu yari afite umurima abibamo ingano, nuko umwanzi araza abibamo urumamfu. Byombi bimaze gukura bene umurima, abagaragu b'umurima baravuga bati, yewe twabonye za ngano zivanze n'urumamfu, byagenze bite mu busitani bwa Eden? Sese ko byagenze? Imana ntiyateye imbuto nziza gusa, ariko umwanzi akayica ruhinga nyuma akaza akayidobereza, akaza akayivangira, ashuka Adamu na Eva, ibyari byiza bigahinduka bibi. Imana rero ntabwo yahise isenya ubusitani bwa Eden, ntabwo yivumbuye ngo ivuge ngo ngo ba bantu burya ntibazi neza yanjye, ngo reka mbirukane bagende burundu n'ubusitani mbusenye. Ntabwo ariko byagenze, Imana yari ihanganye na nyir'umurima. Mu Ivanjiri ya none turumva akora ikintu gisa n'igitangaje, arabwira abagaragu bati, nimube muretse kurandura urwo rumamfu, hato mukururandura mutavaho murandura n'ingano. Ikibi bisobanuye ni uko Imana ifite ukwihangana kutagira umupaka, bitari ukwihangana byo kwihangana gusa,
nuko ifite ukwihangana no gutegereza kw'abantu bahinduka ibyari bibi bikaba byiza. Ngiki gisobanuro cya mbere cyakuriya kuntu Imana ihanganira ko batarandura urumamfu. Kuko ubusanzwe n'umuntu w'umuhinzi cyangwa se umuntu ufite indabo yabonyemo ibyatsi by'ibyonyi, icyo bita kubagara seneke, kubagara so gukura bibi nyine ukabishyira ku ruhande. Imana yaravuga iti mube muretse hato muri uko kugata urumamfu, mutavaho mukata n'ibintu byiza, mutavaho mugirira nabi n'ababandi bashoboraga guhinduka. Nk'uko mu busitani bwa Edeni itirukanye Adamu na Eva ngo yabwiye ngo mugende mwimenye nanjye nimenye, ahubwo yakomeje kugendana nawe. Ngiki cyo rero Evangeli y'umunsi itubwira. Ikindi umuntu yarenzaho nuko mu buzima bwacu natwe tubona rimwe na rimwe ibintu umuntu yakwita urumamfu. Mutekereze ku kibazo cy'ubukene wa mu miryango. Ubundi ubukene bwo kubura mikoro ntabwo ari ikintu kiza pe. Ubukene bwo kubura icyo ugaburira abana, icyo wambara cyangwa ubambika, iki warwara ntubashe kwifuza, ibyo ntabwo ari ikintu kiza. Ariko guhaguruka ugakora kugira ngo urwanye ubwo bukene cyo ni ikintu kiza. Habaho rero uburyo abantu rimwe na rimwe bashaka kugesa ubwo bukene, maze mu kubugesa kuko ari urumamfu nyine bakagesa n'ingano. Umuntu ushaka kurwanya ubukene yiba, icyo gihe abarimo kugesa urumamfu ariko agesa n'ingano, kuko arashaka kwikura mu bukene mu buryo butanoze. Arashaka kwikura mu bukene yica ubuzima bwe, icyo gihe arimo arakata urumamfu n'ingano icyarimo. N'ibindi n'ibindi, ingero ni nyinshi umuntu yatanga. Kwa kundi uba ufite ikibazo ugomba gushakira umuti, ariko umuti wacyo ukawushakira hatariho. Icyo gihe burimo gukata urumamfu n'ingano bikatirarimo. Icyo ngicyo rero nicyo nanone Evangeli y'umunsi itubwira. Igihe ubona hari ikibazo ufite ugomba kugishakira umuti, habeho kwihangana muri wowe, ubishake gahoro gahoro mu nzira zinoze. He kubaho guciye ubusamo, kuko guciye ubusamo byavaho biba kugesa urumamfu ndetse n'ingano. Dusaba Imana rero izo nema iziduhunde, cyane cyane nema yo kwihangana muri ubu buzima bavandimwe. Kwihangana tugategereza ko ibitugoye biba byiza kurushaho, tugategereza ko ibitugoye bizabona umuti biciye mu nzira nziza, aho gushaka guharanira kubona umuti mu nzira zihuse rimwe na rimwe birangira zangije ibindi byinshi. Icyo gihe habayeho kugesa urumamfu ndetse n'ingano. Natwe ubwacu kandi muri urwo rumamfu twibonamo twibabarira, kuko n'Imana itubabarira. Ariko duharanire guhinduka, kuko Imana itubabarira itwihanganira itegereje ko duhinduka. Guhinduka rero ni urugendo. Guhinduka ntabwo ari ukuvuga ngo narahindutse ngo byararangiye ngo sinzongera guhinduka. Oya, ni urugendo. Guhora uba mwiza gusumba uko usanzwe, ngiki cyo guhinduka ari cyo. Ariko ukabikora wihangana, ntumve wihebye ngo sindabe umutagatifu, ukabiharanira nyine mu buryo nawe wibabarira, kuko n'Imana irakubabarira kandi itegereje ko uhinduka. Dusaba inema rero yo kutinubira ibitugora, kandi dusaba inema yo kwihanganira ibituvuna muri ubu buzima. Nyagasani Yezu nabane namwe.